Ngo nguki nese aka kanya uranyibagiwe? Ako bite byanyu, izo nkundo zanyu mwajye mushaka aho mujya kuzibunza. Bite? Ni byiza. Bakwita? Apofia. Apofi, ufite umukunzi? Yego, ndamufite. Alo? Uyana. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Ni Patrick tuvugana? Ah, yego, ni Patrick. Patrick, aka kanya mpagaranye n'umukunzi wawe, nuramuka uvuze izina ryiwe. Ego, umukunzi wawe. Umukunzi wanjye se ageze aho ngaho atekanye? Nuramuka uvuze izina ryiwe, uramuhesha amahirwe yo gutsindira gadget nini iturutse muri New Species. Watubwira izina rye? Umukunzi wanjye se ndabaza ageze aho ngaho ate, kandi umukunzi wanjye twari turi kumwe? Ntabwo ndi umukunzi wawe se? Bite byawe se, wowe uruwahe? Ngo nguki nese aka kanya uranyibagiwe? Ako bite byanyu, izo nkundo zanyu mwajye mushaka aho mujya kuzibunza. Si Patrick turi kuvugana? Yego, ni Patrick. Ese wowe wibagiwe ko mu kanya twari turi kumwe koko? Shambabarira, niba muba muhaze mushake mujya guhahira. Oh my Umukunzi wanjye God. twari turi kumwe. Mbega Sha, wowe. mujye mushake mujya guhahira. Man, nizere ko wawe uri kujokinga, nizere ko bitari sérieux. Shambabarira ahubwo bintesha umutwe, mfite ibyo nari ndimo. Niba ari byo mumpamagare, mureke kuntesha umutwe. Are you sure? Shambabarira, mbabarira, wintesha umutwe wa mukobwa. Wumvise ubwo uhaze iki bituma ujya kumuhageraho ngo ndi umukunzi wawe? Man, waretse kubraginga ukavugisha ukuri. Mba mubwire, niba ari n'ibyo uhaze ushake aho ujya guhagira, mbabarira. Naribi nyine, urakoze. Urakoze kandi. Aho ngaho ujye ushaka iyo ujya guhagira.